Bishoboka bite ko naba ngeze mu marembo y'ijuru? Yesu we, Mana we, Mana we, Mana we, yu, hano ni hehe ngeze? Yu we, yu we, yu, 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 yu. Urakaza neza mu marembo y'ijuru. Wa mugabo we, humura, aha ni mu marembo y'ijuru, guma hamwe. Ahwi, aha nageze gute? Yebaba we, munsobanurire pe. Ubu ngubu bino bintu ntabwo nabyumva, ntabwo nabyumva pe, ntabwo nabyumva ukuntu nageze hano. Wa mugabo we, uri umunyabyaha, kuko ndakureba nkabona ibyaha byawe bigusa rwose, subira ku isi. Mbwira gutyo se ushingira kuki ubinshinze? Reka reka, ntumbeshyere da, ntumbeshyere, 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 reka nigendere. N'ubu ngubu ndabona ugifite ibibazo, gabanya ibibazo mu ijuru, genda genda. Ariko se koko jyewe ubu nundenganya, ikintu mbaza ubwo ni igiki? Jyewe ibyo nakoraga byose nabaga ndi ku ishuri. Ese urumva ibyaha narabikoze ndi hehe? Nta munyeshuri ukora icyaha, kirazira. Nawe reka nigendere. Ok, ntago wemera ibyaha byawe, nukomeza kwitwara gutyo ndakujyana mu muriro. Uranjyana mu muriro? Ha, witonde sha, witonde. Ntaza kundemera, ntaza kundemera kuko jyewe nabaga ndi ku ishuri, nta cyaha na kimwe nigeze nkora, reka kundemera. Ntaza kumbuza kwigira mu bwami bw'ijuru. Reka reka reka, mbabarira, mbabarira, mbabarira we. Wa mugabo we, vuga amazina yawe. Ha, ndakwiyamye n'ikindi gihe. Wowe wundi umaza witwa nde? Witwa nde? Banza wivuge kugira ngo umbaze. Banza wivuge. E e e e, wa mugabo we, ntago usanzwe, mvuge kabiri ntakikubona mu ijuru, irukanka, irukanka mu kuzimu. Ariko sha, ibintu nkoreye, ibintu nkoreye uzabibazwe.